Reka nongere nguhe ikaze mu makuru yacu. Nta makuru haba kugeraho buri munsi, ni amakuru haba agezweho. Inkuru tugiye kugarukaho mu kanya ni inkuru ya Majoro Mudaheranwa, aho urubanza rwe rwatangiye. Uyu mu majoro aregwa kurasa umwana amwitiranyije n'umwana bivugwa ko ngo yamutereye inda umukobwa we, ariko uyu majoro arabihakana. Ni urubanza rwabereye Nyamirambo mu rukiko rwa gisirikare. Ni inkuru yanditswe n'Igihe. Reka nze iyi nkuru tuyirambure, nkusabe gukora subscribe niba utari wabikora. Uramanuka ujye kuri iryo jambo riri mu ibara ry'umutuku ryanditsemo ijambo subscribe, ukore kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubasha kubona amamenyesha nkibasha guhita nshyiraho inkuru. Banywanyi bacu rero, reka mbasuhuze abantu bari mu majyaruguru, abantu bari mu majyepfo, iburengerazuba, iburasirazuba bwawo, aho ni mu Rwanda, Afurika yose, i Burayi n'abandi bari mu bice bitandukanye muba mudukurikiye ku isi hose. Reka mbabwire nti amahoro y'Imana nakomeze abane namwe. Ntatinze rero, reka mbaramburire iby'iyi nkuru, mbabwire uko byifashe. Ni inkuru nababwiye yuko iri ku Gihe, ifite umutwe ugira uti: Meja Mudaheranwa aregwa kwica umusore amwitiranyije n'uwamutereye umwana w'inda, yahakanye ibyaha. Ni inkuru ikomeza igira iti: Majoro Mudaheranwa Godfrey uzwi ku izina rya Kirikiri akurikiranyweho kurasa umwana w'umunyeshuri witwa Gashayija Samu amwitiranyije na mugenzi we yavugaga ko yamutereye umukobwa inda. Yagejejwe mu rukiko rwa gisirikare Nyamirambo ahakana ibyo ashinjwa. Reka dukomeze. Kuri uyu wa kane tariki ya 20 Gashyantare nibwo Majoro Mudaheranwa aherekejwe n'umwunganira mu mategeko yagaragaye mu rukiko aburana kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Ubushinjacyaha bwavuze ko uyu musirikare yishe Gashayija tariki ya 2 Gashyantare 2020 amurasiye mu gasantere ka Kinteko mu kagari ka Nyamirama mu murenge wa Gitoki mu karere ka Gatsibo. Umushinjacyaha yavuze ko Majoro Mudaheranwa akurikiranyweho ibyaha bibiri birimo icyo kwica abigambiriye no gutunga imbunda mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ku cyaha cyo kwica yabwiye abacamanza ko tariki ya 2 Gashyantare uyu mwaka uyu musirikare aribwo yishe arashe Gashayija Samu w'imyaka 17. Yavuze ko Mudaheranwa yarasiye Gashayija mu gasantere ka Kinteko amwitiranyije n'undi yakekaga ko ari we wamutereye umwana w'umukobwa inda, nk'uko ngo abatangabuhamya babigaragaje. Ubushinjacyaha bwagaragaje amafoto ya Gashayija amaze gupfa na zimwe mu nyandiko za muganga zigaragaza ko uyu mwana yishwe arashwe. Bwagaragaje kandi ko abitwa Mugisha Patrick na Niyomukiza Fils bavuga ko ubwo bo biboneye uyu musirikare arasa uyu mwana. Mu bandi batangabuhamya ngo uwitwa Harerimana Jean Paul nawe avuga ko nyuma yo kurasa Gashayija yiboneye uwo musirikare abika imbunda. Ubushinjacyaha kandi bwagaragaje ko uwitwa Mukandekezi Josiane nawe yemeza ko mu kabari asanzwe akoramo ariho uyu musirikare ngo yabikije moto akahava ajya kurasa uyu mwana. Uwitwa Ingabire nawe avuga ko yabonanye na Mudaheranwa avuye muri ako kabari nyuma yumva inkuru ko amaze kurasa umuntu. Majoro Mudaheranwa yahakanye ibyaha aregwa. Majoro Mudaheranwa we yahakanye ibyaha aregwa, avuga ko ibyo ashinjwa nta shingiro bifite. Yavuze ko nta mpamvu ngo yari butume yica Gashayija kuko nta n'icyo bapfaga. Yabwiye urukiko ko kuri uwo munsi ngo yari yazindutse ajya i Kibungo gusura umwana we uhiga, ahava yerekeza mu murenge wa Rwimbogo aho asanzwe yororera ihene ze. Yagize ati: uwo munsi nari i Kibungo gusura umwana wanjye uhiga, nagiye mu gitondo mvayo nimugoroba, nahavuye njya mu matungo yanjye ari ahitwa Rwimbogo kure y'aho bavuga nakoreye icyaha, kugira ngo mbone ihene nagurisha ngo mbone amafaranga y'ishuri ry'umwana. Avuga ko ahagana saa 2 z'ijoro aribwo yahamagawe abwirwa ko hari icyaha cyo kwica yakoze. Ubushinjacyaha bwo buvuga ko ibyo yiregura nta shingiro bifite, kuko amasaha avuga ko yagiriye mu matungo ye ari ukubeshya. Bavuga ko umushumba we witwa Rwabuhuka Wilson bahimba Sehene ubwe yavuze ko uyu musirikare yageze Rwimbogo saa 5 za mu gitondo kandi icyaha cyakozwe nijoro. Ku cyaha cyo gutunga intwaro mu buryo butemewe n'amategeko, ubushinjacyaha buvuga ko mu busanzwe umusirikare ufite ipeti nk'irye aba yemerewe gutunga imbunda, ariko akabikora mu byemewe n'amategeko. Buvuga ko nubwo we avuga ko aheruka gutunga imbunda ya pistori muri 2015, umwana we avuga ko yayimubonanye 2018. Ubushinjacyaha kandi buvuga ko mu iperereza ryakozwe bwasanze mu rugo rwe hari amasasu 8 ya pistori, bukaba bwaraje no gusanga ameze neza nk'iryarashe Gashayija. Ibi nibyo bushingira gusabira gufungwa iminsi 30 mu gihe iperereza ku byaha aregwa gikomeje. Abunganizi ba Majoro Mudaheranwa bavuga ko ibyo ubushinjacyaha buvuga nta shingiro bufite, kuko ngo nta bimenyetso butanga bigaragaza icyaha ko ari we wagikoze. Mudaheranwa yasabye ko yarekurwa akajya kwita ku bana, kuko ngo hashize iminsi umugore we yitabye Imana. Urukiko rwemeje ko ruzafata umwanzuro tariki 25 Gashyantare 2020. Ni ikibazo gikomeye cyane. Akekaho icyaha, ntabwo urukiko rwari rwamuhamya icyaha, ariko se tuvuge ibi bibaye ari byo cyaba ari ikibazo cyane. Ibaze wishe yego uwo mwana bivugwa yuko yarashe ntacyo bapfa, yari bivugwa yuko yari yanamwitiranyije, ariko se bibaye ari byo koko ntanamwitiranye akaba ari uwo nguwo koko bivugwa wamutereye inda, abaye yarabikoze, ariko ntabwo twamuhamije icyaha kuko urukiko rutari rwakimuhamya. Uwo mukobwa we akazabyara umwana, ntihandi uwo mwana avuka ari umwuzukuru, wabyemera wabihakana, umwana aza ari umwuzukuru wawe kuko aba yabyawe n'umukobwa wawe. Umwuzukuru wawe akazamenya yuko, cyangwa umwuzukuru akazamenya yuko sekuru ari we wishe se, urumva yabifata ate? Deja niba umukobwa wawe yatewe inda ugomba kubyakira, kuko warangije kugirana isano n'uwo mwana uvutse, warangije kugirana n'isano n'uwo muhungu, uwo musore wagutereye inda, uwo mukobwa aba yabaye umukwe. Namwe bahungu rero nta mujye mwitwararika, mwitwararike muri iyi minsi, mwifate. Sidiri hanze iri kuvuza ubuhuha. Reka turebe icyo urukiko ruzabikoraho, reka turebe icyo urukiko, umwanzuro w'urukiko. Ariko buriya mu bintu, mu buzima tubaho cyangwa mu buzima bwa buri munsi duhura nabyo, kwihangana birakonta kandi kwihangana birafasha. Ntabwo ari byiza kwihorera, kandi namwe mwabadoresa mwe mugende gake.